Muhinzi mworozi, wakororera mu rugo ufite ubutaka butoya bigakunda. Wicika intege rero kuba wumva waba ufite amatungo menshi cyangwa se wifuza korora amatungo menshi ariko ukagira imbogamizi z'aho kororera. Aha rero ni inama Multi Advisor 250 ije kubagira mu buryo bwo korora amatungo yawe yaba mu rugo, ku buryo ushobora korora amatungo hafi ya yose, ku buryo ushobora kubona umusaruro ku matungo hafi ya yose bitewe n'ubutaka butoya ufite, ukabasha kuwubyazamo iki? Umusaruro. Iyo ni ya nimero rero mujye muduhamagaraho tukabagiraho inama, tukabafasha, tukabahaho n'inyunganizi. Aha rero urabona ni ahantu twakororeraga inka, twororeraga inka, urabona inka irasangira n'ihene nta kibazo. Hari abavuga ngo ubwatsi bw'inka, ngo iyo ihene zibukozeho inka ntiba ikiburiye, ibyo baba bababeshya. Inka wororeye mu rugo nta cyatsi na kimwe wayiha ngo yange kukirya cyangwa se bitewe n'amatungo bibana. Umujyanama mu bworozi niwe dukunda gutanga iyo muduhamagaye kuri iriya nimero. Ntabwo ari ibyo gusa kuko icyo tuhabereye ni ukugira ngo tubafashe kandi mubashe kumenya kugira ubumenyi ku bijyanye n'ubworozi, dore ko ari nazo business ubu ziri gufasha abantu cyane cyane bakazamuka kandi bitabasabye imbaraga nyinshi se cyangwa ibintu byinshi biri butume bibagora. Amatungo yose rero wayororera mu rugo ndetse hamwe bigakunda. Urabona aha ngaha harimo inka, harimo ihene, si ibyo gusa, harimo inkwavu, harimo inkoko, mbese uburyo bwose ushobora gukenera korora byaguha amafaranga kandi amafaranga menshi, cyangwa se nawe ubwawe ukiteza imbere ntujye ukeneye inyama ngo uzibure, ntugire icyo wifuza. Iterambere ryawe rero, iterambere ryawe riratureba. Icyo bigusaba ni ugukora subscribe, share and comment kugira babashe kugera ku byo wiyemeje cyangwa se wifuza. Niyo mpamvu iyo ukurikije inama tuba twakugiriye, yaba izo mu bworozi bw'amatungo magufi, iz'amatungo maremare, ibi byose bibasha kuguhira. Izi nkwavu nazo zibera hanze aho ziba zitembera zirya ibiba byasigaye. Noneho tugiye kureba uburyo ushobora kurarizamo inkoko zawe. Ubonye ko hariya dufitemo inkoko nyinshi, ubwoko bwinshi bw'inkoko, ariko noneho dukeneye kugira ngo tuzabone imishwi. Aha ngaha nureba neza uri busangemo inkoko zigera muri enye, izo nkoko enye zose zifite amagi ziri kurarira. Biriya nibyo ubona, ubwo ni aka etajeri zirimo, wowe icyo ukora uzitunganyiriza urwari, buri nkoko ikamenya aho iri bujye. Nk'ariya urabona ni amagi agera hafi mu 10 iriya nkoko ifite, imwe ifite 10, indi ifite 12, iyindi ifite 11. Ayo yose ni amagi ashobora gufasha za nkoko kugira ngo zize kubasha kuduha imishwi kandi mu gihe gitoya. Nk'uko mubibona, icyo ukora wowe ni ukuzikurikirana, nuzikurikirana bizaguha umusaruro ufatika. Nuduhamagara kuri iyo nimero tuzabafasha, hari ibyiciro byinshi tubafashamo kugira ngo ugere ku musaruro ukwiye. Aho rero iyo nimero iyo muduhamagayeho turabafasha tukabagira inama, murakoze.